Ya nshuti bavandimwe bakunzi bacu muri hirya no hino kuri iyi si, muri hirya no hino cyane cyane abari mu gihugu cyacu cy'u Rwanda nk'abantu badukurikira cyane cyane, abandi bari muri United States badukurikiye, hari abandi ndi kubona bari muri Canada, hari abari mu gihugu cyacu cy'abaturanyi b'u Burundi, hari n'abari muri iki gihugu duturanye cy'Abagande no muri za Belgique ndi kubabona, ndabasuhuza cyane. Iyi ni Rwanda Update bagezaho amakuru yizewe gatanu kuri gatanu, kuko twe tuba tuhababereye isaha ku isaha, umunota ku munota, isegonda ku isegonda, tuba updatinga ibintu biba birimo birabera muri iki gihugu ndetse no hirya yacyo, ariko twibanda ku Banyarwanda bagenzi bacu. So ejo twahoze tuganira ku nkuru y'umusore The Cat Vevo, umusore ukora kuri YouTube, ufite channel ya YouTube atugezaho entertainment zitandukanye, turamukunda turi benshi cyane. Ni umuntu byakomeje byigaragaza cyane ko afite abakunzi batandukanye hirya no hino, kuko uno munsi noneho umunsi w'ejo none umunsi yongeye kubigaragaza cyane, abantu be bongeye kubimwigaragariza cyane banyuze ku nkuta ku rukuta rwe rwa Instagram no kuri YouTube channel yiwe nshyashya. Bakomeje kumwereka urukundo rukomeye cyane, bakomeza kumwereka ko bakunze ibiganiro bye cyane, bakora subscribe kuri YouTube channel yiwe, bakanda bafollowe bamufollowinga kuri IG, kuko habonetse ikigereranyo kiri hejuru cyane gisaga cy'abantu ibihumbi bigeze kuri bine mu munsi umwe wonyine afunguye channel, IG yiwe yayifunguye ashyiraho live. None icyatangaje abantu, yakoze live ebyiri, hariyo yakoze mu masaha asaga ya saa kumi na saa kumi n'imwe, yari yitabiriwe n'abantu batari benshi cyane, ariko kuva ejo mu gitondo yakomeje abararikira live yiwe kuri Instagram yitwa Twika Twika. Ndege avuga ngo araba ari Kigali, aratubwira amakuru yose, arava imuzingo mu byo tutari tuzi. Byaje gutungurana cyane ku isaha ye ya saa tatu n'igice, aho yari ari live, hagaragaye ibintu bitari byabaho, bitari byakorwa n'umustari w'umunyarwanda kuri Instagram, aho kuri live ye mu minota itarenze makumyabiri yari afite abantu bari live basaga 998, ariko bohereza ubutumwa bwinshi butandukanye kuri iyo live, bavuga ko bamukunda cyane, bavuga ko bishimiye ko yagarutse, kuko hari abarimo barashidikanya ko yaba atari The Cat Vevo. So ikingo nyamukuru nshaka ko tuvugaho ni ibintu byinshi abantu batari bazi kuri The Cat. The Cat benshi bari bamuzi cyane cyane nk'abastari, bamuzi ko ari nk'umuntu ubasebya cyane, anyujije kuri channel yiwe ya YouTube no ku nkuta akoresha za Instagram, abasebya avuga ibintu bitari byiza kuri bo. Ariko The Cat Vevo umunsi w'ejo yagaragaje cyane ko ibyo bamuvugaho atari byo, bimwe na bimwe agaragaza impamvu abikora, kuko yibanze nko ku muziki nyarwanda, avuga ko ibintu bakora bidakwiriye, avuga ko abanyamakuru bavuga ku muntu bashaka bonyine ko azamuka, kandi we icyo yashiraga imbere yavugaga ko bakaretse impano y'umuhanzi nyarwanda, umuntu ufite impano akigaragaza. Apana abapromota bakajya bazamura umuntu ufite impano, apana umuntu baziranye. The Cat yabivuzeho cyane, kuko yabivuze mu gihe cye muri live yakoze mu gihe kingana n'iminota 20 na 30, yibandaga kuri icyo kintu, kuko
hari byo byinshi twagiye tubyumva bamuvuzeho kuri Alice D n'indirimbo yakoranye na Omar Amorion ba ikundirimbo ye bakoranye abavuga Decati murabizi kwegeze kwandika akavuga ngo Alice D yishye indirimbo yiwe so ni ibintu byavuzwe cyane bivugwa ku ma radio batangira gushyira mu majwi cyane Decati ngo aramwanga ariko yisobanuye ko we yavuze akunda kuvuga ko iyo yumvise ikintu we atera commentaire yuko abyumva avuga ngo we niko yabyumvaga ariko ntagari cyabagamije ya nibyo ngibyo twashaka kubabwira bakunzi bacu ba Rwanda Updates ukomeze mukurikirane channel yacu mu subscribing murebe hejuru twabashiyeho utundi video mugomba kureba mbararikira cyane nimugoroba kuko ndi bubahereza amateka cyane ya Decati Vivo aho yize muri secondaire kuva muri troncome kugera aho ari kwiga ubu ngubu bafatira akantu gatoya babwira ko ubu ngubu Decati Vivo mwumva ataba mu Rwanda ahubwo aba mu mujyi wa Birmingham mu Bwongereza turaza kubabwira byinshi kuri we ukomeze muryoherwe na gahunda zacu za Rwanda Update ko twe twababera gatanu kuri gatanu ya mugiye iminsi mwiza murakoze cyane.